sibyo se kabisa ibyo ngibyo ishobora kuba N2 kuri Rusesabagina izo ni za mbaraga afite iz'abanyamerika afite iza Qatar zo ziri hagati na hagati zimuhuza akagira nizo z'ububirigi habati harya yaravuze ngo niyo banca umutwe sinzava muri politiki ariko ntabwo wa muri politiki utagira umutwe nicyagiye kuvuga icya kabiri impamvu nkubwira ko izo mbaraga zigomba gukoreshwa akajya muri iyo mishyikirano nuko ibyo bitabaye uko ari gupanga n'uwamuhaye imbabazi arapanga kuvuga kongera kumugarura noneho akarangiza igihano kuko ibyo bemeranyije ntabyo ari yabirenzeho uri kunyumva nese icyo gihe yazakigeza adaciye muri iyo y'imishyikirano isaha n'isaha ubu ni nko kuvuga se navuga ngo kira buriya rwose burafite kamandadare rwose kari aho hose none yerekatiwe 25 mu mbabazi bamubwira ati mu by'ubujijwe ibikorwa bya politike uburiye none wati niyo wanca umutwe sinareka politike bivuze ngo ari ku isoko uwamubona wese yazana ari ku isoko uwamubona wese yazana mu Rwanda direct mageragere kandi nta mucamanza waba kigiye muri dossier niko nimba nibeshya bazankosore nzi neza ko iyo wahawe imbabazi hari iby'ubuzwa iyo birenzeho uburi kandida kujya muri cya gihano wari wakatiwe bivuze ngo rwose arashakishwa sibyo arashakishwa isaha n'isaha n'abatavuga rumwe n'ibyo tsinda nabo ntibicaye yego bashobora kuri senya ritaranavuka ariko imbaraga zimuri inyuma ngira ngo nizo zifite ntuza cyane kandi nkuko nari maze kubikubwira nta mwanzi uhora muri politike nta n'umukunzi uhora muri politike nashaka kuvuga nti imbaraga zimuri inyuma zo ntizaba zigaragara nk'izisa nk'iziyongereye niba atagiye guhuza abantu niba hari ikosa ribaho muri politiki ni ugushaka ko ibyo uharaniye tandukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si ibi gusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabya inzozi zawe zibimamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe. Yes, Karya Omar Pano nanone kandi turabasuhuje twizere ko mumeze neza cyane turabashimiye kubwo gukomeza kubana natwe no kutwereka ko muba mudutegereje ubwo mvuga gutyo kuko hari abakora subscribe tudahari batika mbe nkanzeho ubwo mbonye bakora ibi nageze ibyo bazanzanira ubutaha so rero ahangaha kuri Pano nk'ibisanzwe murabizi ko na masomo hanini ubwo ntangira mvuga nyo kugira mwumve ikiba kitugenza ariko nanone ava mu makuru hanini abahari ariko tukabikorera muri Urban by City Blue niho tuba twibereye rwose hano munsi ya NEC ubwo ndi kuri rura ya kera NEC ntago barabimenya ko yahaje cyane ko NEC iracumbitse izasubira mu nzu yayo n'abamotari baracyavuga ngo hahoze yes rero ubwo twizere ko mumeze neza cyane ko umuzigo ujya hanze ugirirwa cyo bita contrat icyo bita assurance extraterritoriale noneho iyo assurance yo imodoka ntiyagenda itayifite ariko roshoferi reka da ebana mbese umuntu wese utunze ikamyo iyo habaye impanuka hari n'uwavuze ngo yewe ngo ndababaye ngo kukikamyo ngo yanjye ngo ikamyo yanjye ihirimye uyu mushoferi agasigara urumva icyo kintu iyo ni cynisme ni sadisme aho guhita atekereza umuntu ahita atekereza ikamyo so ni ikibazo gikomeye barabitubwiye urumva umunyamakuru wacu ntambara yabanje kujya gukorana nab'inkuru tugeze turanabatumira umwanya wa mutoya ubwo rero na hano nzongera mbaganirize twarabyemeranyije yego ariko harimo byinshi abantu ni inyamaswa abantu pe benshi ntabwo ari bose hari abapatron bakoresha abakozi neza bakabaha ikirugo n'ibijyanye n'amasaha y'akazi nakura kuntu amakamyo bageraho bakayahagarika bakaza kuyarekura nyuma noneho rimwe na rimwe ngo bakagera mu rugo batinze
yagera mu rugo saa 5 saa 6 ubwo we mu gitondo bagahita bamuhamagara ngo jya ku kazi barebye amaze kubera ko mu nzira yatinze kujya gupakuruza kugera gute n'amafaranga babaha abagomba kuvanamo ayo kogesha ayo guhomesha ipine y'umuzamu igihe imodoka iraye mu nzira nabwo ugasigarana hafi ya ntayo ni byinshi bafite byinshi kuko ndabifite ku gapapuro ikiganiro cy'ubutaha nzakorana nabo byose bazabyivugira tuzabigarukaho cyane twete muri make ni icyo ngicyo hari umudamu nari navuze ko nzagirana nawe ikiganiro ubu ngo yararwaye ni umudamu umwe muri ba bandi barindwi b'umugabo umwe wa mugabo wateye ivi akariterera umupasiteri kazi none ikiganiro cyaciye kwa Forode utwite rero niwe washakaga ko tugirana ikiganiro afite n'abandi babiri bisezerano yego iryabereye Nyamagabe muri Gasaka n'iryabereye Kimironko muri Gasabo babiri bafitanye amasezerano noneho abandi mu mategeko yego nyine nakasa mutwe uwo mugore yambwiye ko abagore b'uwo mugabo baziranye barindwi baraziranye donc abo bazi hagati yabo bamaze kuba barindwi nabwo bamaze kumenyana yego bamaze kumenyana kandi sinakubwiye ko ubushize uwo mugabo yabwiye Claude ngo azamuhuze n'abagore be bose Claude akangisha inama nkamubwira nti niba nta kamera izaba irimo ubyihorere iyo consultance itishyurwa ntibaho atliste nibura uvane muri icyo kiganiro n'abantu bamenye ubwo buzima ko umuntu ashobora kugira abagore barindwi ari umushoferi w'imodoka ntoya abana twari tumaze kubara tugera muri 13 ariko abari inda zihari nazo ntiziri munsi y'eshatu uwo mugore rero niwe wanansabye yari yansabye ati muzankora ikiganiro cy'ubuvugizi hanyuma nkamwandikira nkabona ntasubiza ejo ambwira ko arwaye ko tuzagikora nyuma uwo nubanziriza uwo batereye ivi ni wa wundi wari umukatolike bakamuvanamo bakamujyana mu kirokore none ngo umugabo akajya amubwira ngo imodoka yapfuye ngo kwasteri yanjye yapfuye akamunagira 200 ejo 300 ambwira ati nubwo uwo niwe wabimenye ko ivi ryatewe akazamura uwo niwe ushaka ko tuzagirana ikiganiro amenye ko ivi ryatewe arazamura azamuye nibwo kumenya ati byapfuye none we akavuga ati at least nubwo atantunga azamenye umwana we ntwite ariko anansubiza amafaranga yanjye namuhaye likidi kuko bo bari batarasezerana n'uwitwa Josiane ubwo rero yambwiye ko arwaye ariko nakira tuzagirana ikiganiro manza abazabusanza kopsa kuko hari nundi ufite isezerano rya kabiri ngo ababumbogo ariko Bumbogo yahagiye bagurishije ikibanza kiwabo kwivuko ikabuga aji Bumbogo ariko aba hano muri Gasabo hano yahino mu mujyi ngo n'umusekirite uwo ni wa wundi watewe inda umugabo amubereye superviseur umva ibintu biba hano uwa mbere uba mu Gatsata we basezeraniye Inyamagabe uwo niwe wa mbere umugore mukuru hanyuma agakurikira undi ufite isezerano n'uwo ngo w'umusekirite abandi bose Inyagasozi ntago simba tutsi cyangwa inyeshyamba abandi bose ni ukubana nta kintu habe n'agapapuro nuriya waterewe ivi probablement Claude yabwiye ko bashobora kuba babana noneho uriya waterewe ivi uyu wo kuri kamera wo kuri kamera niwe poromoma niwe mugore mutoya niwe ushobora kuba abana n'uwo mugabo mu bice bya za Kabeza cyangwa za Rubirizi yego abandi batandatu bose ni ukwimenya n'abana babo uwo rero utwite watanze n'amafaranga niwe tuzagirana ikiganiro ariko n'abandi impamvu mbivuze narabandikiye ari uwo w'umusekirite naramwandikiye we ntiyasubiza uwo mu Gatsata nawe naramwandikiye arasubiza ariko ntabwo twavuganye byinshi muri make uwo nguwo uwansubije n'uwo anambwira ati muzankorera ikiganiro sawa ubwo rero aho azakirira tuzagikora nari naracyemeye none cyaratinze nuko yambwiye ko yarwaye good menyemera mbere ko dukomeza tubanze twibutsa abantu ko amakaro meza n'ibindi bikoresho byose by'ubwubatsi byo kurangiza inzu ari ku Ikaro Plaza hano i Remera mu Giporoso munsi ya station utambikaho utambikaho gato yitubona inzu yitwa Ikaro
cyangwa se waba uri kure cyangwa ushaka kubavugisha ushaka kumenya andi makuru ushobora kubahamagara kuri nimero yabo ya telefone 0783 250 46. Yes, ujye wibuka gupininga Electro Power. Wibuke na ya video ya Niyo Travel. Niyo ni hame. Nawe ari hafi kugira. Hanyuma n'ikidage ibindi turaza no mwarimu Kerema byo turaza kubivuga dusoza we ari mu ngamba neza. Yego. So rero n'ubundi ubwo ngubwo ndagira ngo noneho twinjiye mu kiganiro neza uyu munsi utubwire icyo waduteguriye kugira ngo tuze kumenaho mpera nanjye nkubaza. Okay. Ibyo kuvugwa byo biba bihari mu minsi ishize kuwa gatanu cyangwa kwa kagaye inama Rusesabagina. Rusesabagina yavugiyemo ko ngo atasigera reka politike kabone n'ubwo wamuca umutwe. Ariko ubwo nyine turaza kwibaza niba umuntu utagifite umutwe yakora politike. Inama yabaye kanze ndebe. Nyine ngira ngo baravuga ati ko mpaka buciye. Yabaye kuwa gatandatu saa 8 n'igice. Mu Bubiligi. Yego. Inama yari yahuje abantu bose bitwa ko barwanya leta y'u Rwanda. Abagera ku ijana baratendinze kandi ngo umutekano wari wakajijwe nk'uko BBC yabitangaje. Bakakubaza ngo ninde wagutumiye, ukabanza ukerekana ubutumire ukanavuga ko n'uwagutumiye. Ikiganiro cyo narakirebye yagiranye nabo agaruka ku mateka ye ko yabaye muri gereza. N'ukuntu yafunguwe byo yari yarigeze kubivuga, avuga ukuntu bagiye kumufungura saa 2 n'igice z'ijoro akabanza kwanga ati iwacu mu muryango iyo twugariye iyo nyir'urugo yamaze kugarira ntabagisohotse, ariko nyuma akaza kuva kwizima. Rusesabagina murabizi twakunze kumuvugaho ko yari yakatiwe nyirago 25 hanyuma aza guhabwa imbabazi na perezida, ariko muri condition hakaba handitsemo ngo kureka ibikorwa bya politiki. Nawe rero ntapfa kuva kwizima. Urumva nyine none wageze aho guhuza imitwe yose, izo mbaraga zakoreshejwe kugira ngo ave muri gereza agahabwa imbabazi zishobora gukoreshwa bakamuhuza na za mbaraga za mbere nakubwiye n'ufite ubutegetsi bakabiganiraho. Gerageza uzaberereke nuvaho hazajyeho uyu mugabo turamukura ku manzi. Agatangira akamwentegra muri systeme, yajya muri Sena, yajya mu badepite, yajya muri kabineti. Ibyo nibyo ndi gutekereza. Icyo ni kimwe. Ikitari icyo nawe ubwe akaba yajya mu ishyaka. Si imbaraga za kabiri nakubwiye, ishyaka riri ku butegetsi akaryinjira, kaca mu nzira zose akanegosiya, kerekana ibyo aherekejwe na za mbaraga zindi zitanga icyizere ziti uyu naba ari muri systeme tuzabaha ibi. Imbaraga uvuga ziramusaba kujoininga izindi mbaraga. Voilà. Kuko bitaciye muri izo nzira byamugora. Izambere kujoininga gushyikirana n'ufite ubutegetsi bakabiganiraho bakazahererekanya. Simbizi. Imbaraga za kabiri kuba yagenda afashe za zindi zimuri inyuma akinjira mu ishyaka riri ku butegetsi. None akazaba ryo rimutangaho umukandida. Iza gatatu nkukuba mu Banyarwanda. Abanyarwanda nyine aze ababemo ibyo avugira hariya, ibyo akorera hariya bamubone wenda. Izo rizo nzira zishoboka. Naho kuvuga ngo nahuje ngo abarwanya leta ngo bangana gutya, erega abarwanya leta ku munwa imbere harimo ikindi. Aho ntabwo ahibuka. Buriya reka sinkubeshye. Nabiriya bya Nyabimata n'abasankara. Ntabwo mpamya ko bose bari bafite commitment 100%. Regura mutwe wa Sankara n'ubu baravuga ko njya numva amakuru yo mu kibira cy'u Burundi ko bashobora kuba bakirimo. Harimo mu kibira mu ishyamba ry'u Burundi mu majyaruguru y'u Burundi ahegera u Rwanda, bashobora kuba kirimo inyeshyamba niba ari Abanyarwanda niba ari Abarundi simbizi. Ariko byose kwinjirirwa ntabwo bose bari bafite umugambi umwe.
none rero Rusesabagina arapanga byo bigakunda inama muri hoteli ikomeye mu Bubiligi, umutekano ngira ngo ashobora kuba yarana profise ko umubano w'u Rwanda n'Ububiligi nawe usa naho utameze neza. Iyo mvuze ngo ntumeze neza nta birenze nuko nta bambasaderi ibyo bihugu byombi bifitanye. Ambasade zo zishobora kuba zikora ariko ambasaderi w'u Rwanda mu Bubiligi baramwanze, n'uwo Bubiligi mu Rwanda asubizwa igihugu cye. So bambasaderi ntibahari, habarimo akana icyo gihe. Icyo nicyo ya profise. Noneho na wa mubano nawe ukakomeza ukiyampira, kuko kwakira umuntu ukoresha inama nk'iyo ibiriya bintu bikavugirwa mu gihugu cyawe, ubwo nuvuga ngo u Rwanda wa mubano noneho agatotsi kagenda kazamuka. Ubu niko muri diplomasi rwo kwaza ati ni gute mwakira umuntu nk'uyu, ni gute ibi bintu bivugirwa muri hoteli iri mu gihugu cyanyu, kumuha space. Abyumvise si byose kabisa. Ibyo ngibyo ishobora kuba enatu kuri Rusesabagina. Izo ni za mbaraga afite, iz'Abanyamerika afite, za Qatar zo ziri hagati na hagati zimuhuza, akagira n'izo z'Ububiligi. Habati harya yaravuze ngo niyo banca umutwe sinzava muri politiki. Ariko ntabwo wa muri politiki utagira umutwe. Yego. Waba uri hose ngira ngo ubwo wenda no kuvuga ati nzayivamo nkucitse. Yakabivuze ariko ntabwo ari kuvuga ngo niyo wanca umutwe kwati nzagumiza Marise. Ikibazo rero noneho biri yarimo birenze ibyo yari yafatiwe mbere. Ntabwo yari yafashwe, sinibuka uko twabyita, kuko ntabwo bigeze bamusanga aho ari, baramuzanye. None se buriya noneho bamuzanye none yazavuga iki? Imbaraga zamuzanye se buriya zishobora kuba zari kubye gatanu cyane. Imbaraga zamuzanye. Why not? Arya ngo ni yazanywe na Bishop w'Umurundi. Hari abarenzaho. Ikigaragara cyo nkurikije ukuntu yanabisobanuye ngo yageze ku kibuga cy'indege, batangiye mu ati ngaho sohoka ngo ajye mu idirishya, bati Rwanda rw'umwami murarebe dore abo hari gutakira nibo bamuzanye. Kamubwire uriya ugeze bivugiye Kanombe. Nibyo yitangarije nyine ko agiye yiroturuje Kanombe, yagiye hari arataka baranjyanye ahubwo baranzanye abari gutakira aho iyo environment yose nta wamwumvaga ufite. Nicyo bishatse kuvuga, kuko yageze muri zone y'uwamuzanye. Nubu ariko none ngira ngo anaje nta n'uwazabimenya, ntabwo byatangazwa kuko ntakeneye kuburanishwa, kuko niba yarabujijwe kujya mu bya politiki, yari yakatiwe 25 none aba yabisubiyemo, ntabwo bikeneye ko azaza hakajya muri Ribu na parike, ni direct muri gereza, kuko yarenze kubyo kubyanditse mu itangazo rimuha imbabazi. Niba yabirenzeho rero ni kuzaza direct mageragere. Ibintu ntibyoroshye. Ariko nyine determination. Ariko ubusanzwe yewe ntabwo nibaza ko Rusesabagina usibye izo mbaraga zimuri inyuma nizo tugomba kubanza ubundi nizo umuntu agomba kubanza agaha agaciro cyane, kuko sinzi ko Rusesabagina muri Mirikorine uko avugwa muri hoteli Rwanda, uko yakijije abantu, nubwo hari abavuga ko bamuhaga n'amafaranga, ariko ntabwo mpamya ko icyo gihe muri Mirikorine yari aspira politicien. Akayiherwa ashobora kuba karaje amaze gusohora hoteli Rwanda, abantu isi yose ikayemera, no mu Rwanda, how potential he is. No mu Rwanda iyo filime bayerekaniye muri stade, bahama abantu bose kwinjira byari ubuntu, yerekanirwa kuri screen nini kabisa, n'u Rwanda ruyemera. Noneho nyuma bitangira kuremera, aho aherewe igihembo na Bush, ngo nicyo gihembo cya mbere ubundi gihabwa abasivile muri Amerika. Ubwo atangiye kugira gute ibiro munini
yego none atangiye kubona ati burya kumbe chips ni viazi ati pourquoi pas ati pourquoi pas urumva shyikiwe n'igihugu gikomeye kandi biriya bihugu nabyo bigira tendance yo kuvuga ngo niba bishaka ngo mu bihugu muri Afurika hatekane habe ubutegetsi buri stable igihe cyose bahozaho undi muntu wokotsa igitutu niyo itaba ari ukuvuga ngo babukuraho kuko batabishobora ariko kuba icyo gitutu cyari hari umuntu wicara avuga ngo nanjye ndabushaka ejo tuzaza ya stabilité iragabanuka ishobora kuva nko kuri kwijana ikaba nka 95 cyangwa n'8 kuko hari umuntu urekereje wabonye igihembo kuri rwego rw'isi urumva none urebye n'imbaraga kuntu zagenze kugira ngo akurwe muri gereza Blinken abaraje umwami wa Katari muri Amerika ho byari ibicika hari ahantu bari ari espace ari place bashyiraho abantu b'abanyamerika ressortissants Amerika bafite bari mu bibazo nawe yararimo mbese byarimo imbaraga none pour le moment ubwo urumva n'ububirigi bugiyemo so icyo gitutu rero urumva nawe hari kimuri inyuma ndashaka kwerekana Rusesabagina wo muri Mirikorine muri 94 ntago ari wiyu turi kureba ashaka kuba byaraje nyuma ko icyo gihe yabaga ashaka kuba afite ishyaka yabaga ariko atari ku rwego rwatekereza imyanya ihambaye ariko ubu none arashaka umwanya wa mbere mu gihugu donc kuba byamuhira birimo ibibazo byinshi d'abord kwizera abo bantu abitwa ko bamuteza amatwi ese koko bamuteza amatwi y'umutima barahari ijana ku ijana no ntabwo ijana ku ijana ntibishoboka nabariya bari muri sare icya kabiri guhuza abantu bose nibo bakwitwa ngo batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'i Kigali ariko bose igituma batavuga rumwe nabwo impamvu idasa icyo cyo rwose ubwo wapfa kubahuza icyo kiragoyemo icyo kigoyemo nanone azihuza n'abandi bavuga ati tuzasubira dufata ubutegetsi ducumbukura umugambi azashyiramo babandi bavuga ko bagiye bananiranywe n'ubutegetsi bahozemo bakagenda kubera inkiko zibashaka cyangwa hari ibibazo bijyanye n'imitungo ibintu nk'ibyo abo bose kubahuza n'andi matsinda mato hari irindi tsinda ryarindi ryagomba guhura na Tshisekedi ryabaye Jeanne Gasana n'uriya na Batabita iryo ni irindi niba abo bantu bose kubahuza simpamya ko yabasha kumenya bose ntago bashobora kumutega amatwi y'umutima ku buryo bumwe ubwo rero igisigaye aho ni naho nkubwira ni naho ashobora no kuva kuba yagera i Kigali noneho nta n'ikimenyekanye icyo nicyo agomba kubaza kare ngo abantu 100 muri sare ya hoteli ntago haburamo 15 bafite izindi agenda cyane ubutaha rero naza ntabwo nta tangazo rizaba nta rubanza ruzaba ni direct kujya kuri cya gihano cya 25 ariko bwa buryo nakubwiye bwa mbere bw'imishyikirano za mbaraga bivuge mu magambo asanzwe imbaraga z'abanyamerika n'ababirigi n'abandi baba bamuri inyuma bashobora kumuhuza bakamuhuza n'umukuru w'igihugu uriho bakamwinjiza mu ishyaka umukuru w'igihugu aturukamo hanyuma kera kabaye muri 2034 rya shyaka rikaba ari ritanga icyo kirashoboka boya bafite ingana na 480 inde Rusesabagina se byose bitwaye iki imyaka ni imibare imyaka ni imibare ntafite 70 se ubwo yaba afite 80 oya ariko wibiseka gutyo oya iyo bisetse gutyo rero imyaka si imibare ntabwo bivuga ngo icyo gihe yaba akiri Rusesabagina wa wundi wa hoteli Rwanda yaba ari ibitekerezo iryo shyaka yaba amazemo imyaka 10 ibitekerezo yaba ararihaye naryo ibyo ryaba ryaramuhaye bashobora kuba byaramuhinduye cyangwa mu ishyaka akavukamo abandi ba Rusesabagina 5 noneho 2034 bagatanga umukandida
w'umusesabagina ufite output ari niba hari ikosa ribaho muri politiki ni ugushaka ko ibyo uharaniye ari nawe politiki yakabaye cya giti cy'itunda utera kizasoromwa n'abuzukuru kwidoderaho gahunda abaye yidoderaho gahunda avuga ngo mpaka njyewe cyaba ari ikibazo ibyo rero birashoboka kandi nibaza ko simbizi nibaza ko asabye kwinjira mu ishyaka batamwangira kandi kubera uwo mubano epi nizo mbaraga afite ziri hanze zikongera ku zindi zikaniyongera ku zindi none niba ari bo bamufasha kwishyura hoteli iberamo inama aje kubaka hoteli ubufasha bwose abona inkunga zose abona yinjiye mu gihugu nazo zikaza zimukurikiye we romani ariko kiriya cyo vuga ngo agiye guhuza ngo bigoranye mu nzira nyinshi. Iya mbere ni ideology. Abantu barwanya leta y'u Rwanda ntabwo bafite ideology imwe. Abantu ugiye guhuza bo bafite intention yashwe imwe. Oya bose bashobora kuba bashaka ubutegetsi ariko barabushaka ngo babumaze iki. Hari ubushaka akagarura ironda karere, hari ubushaka akaza akagarura ironda koko, hari ubushaka akazana development economique, hari ubushaka akazana privatisation, hari ubushaka akazana kuvuga ngo amasoko yihariwe na bamwe nkuko bajya babivuga. Urumva ibyo byose, urumva iyo revolution kugira ngo ibanze ijye muri babone ni ya myaka 10 n'ubundi yashira. Ntago watangiza inama niba inama yarabaye kwa gatatu zari tariki zingahe? 21. Ntago wakoresha inama kuri 21 z'ukwa 9 2024 ugakoresha abantu 100 baturutse mu matsinda arenga 10 atandukanye ngo wizere ko ibyo bintu muri gupanga byazagira resultat mbere y'imyaka 10. Biragoye. Wenda nyuma y'itanu birashoboka. Nabwo bigasaba imbaraga nyinshi. 8 10. Kuko bisaba kwigisha abantu bakumva ibintu kimwe, ideologika bimwe, ukadevelopa bakada, mukagira plan stratégique. Nubundi niyamya nicyagenda kuvuga. Ntabwo iyo ngiyo. Nicyagenda kuvuga. Icyakabiri impamvu nkubwira ko izo mbaraga zigomba gukoreshwa akajya muri iyo mishyikirano. Nuko ibyo bitabaye. Uko ari gupanga n'uwamuhaye imbabazi arapanga kuvuga kongera kumugarura noneho akarangiza igihano kuko ibyo bemeranyije ntabyo ari yabirenzeho. Uri kunyumva nese icyo gihe yazakigeza adaciye muri iyo yimishyikirano akaba muri isaha n'isa ubu ni nko kuvuga se navuga ngo kira buriya rwose burafite kamanda dare rwose karaho hose none yerekate 25 mu mbabazi bamubwira ati mu by'ubujijwe ibikorwa bya politike uburiye none wati niyo wancu umutwe sinareka politike bivuze ngo ari ku isoko uwamubona wese yazana ari ku isoko uwamubona wese yazana mu Rwanda direct mageragere kandi nta mucamanza waba kigiye muri dossier niko nimba nibeshya bazankosore nzi neza ko iyo wahawe imbabazi hari iby'ubuzwa iyo birenzeho uburi kandida kujya muri cya gihano wari wakatiwe bivuze ngo rwose arashakishwa sibyo arashakishwa isaha n'isa n'abatavuga rumwe n'iryo tsinda nabo ntibicaye yego bashobora kuri senya ritaranavuka ariko imbaraga zimuri inyuma kugira ngo nizo zifite ntuza cyane kandi nkuko nari maze kubikubwira nta mwanzi uhora muri politike nta n'umukunzi uhora muri politike nashaka kuvuga nti imbaraga zimuri inyuma zo ntizaba zigaragara nk'izisa nk'iziyongere niba atangiye guhuza abantu kwiyongera byo birashoboka ariko speech ameze gutyo uno munsi over confidence iyo ntago ari okaziyo nziza yahita ikwereka ngo ni izihe mbaraga kuko muri Amerika bari mu matora yego sibyo mu matora muri Amerika ikizava mu matora muri Amerika gishobora kugira impact ku migambi ya Rusesabagina uracyumva ko burya Trump ntago ajya muri bene byo aramutse atsinze yego nyine imbaraga bazikomora kuri system atari ku muntu ariko zicika intege nanone zicika intege haje umuperezida utabishyigikiye niba ari ugusinyira inkunga ya miliyoni zingahe z'amadolari kubitoresha muri Sena ya Amerika ibintu nk'ibyo cyangwa kuyasohora hari umuperezida
utabifitemo imbaraga biragira yego byagira impact kuri gahunda afite. Ubu kuri no saha rero muri Amerika bataratora byagora guhita utera imetero neza. Katubanze turebereze leta zo muri Amerika nawe ibindi azakora kuko abazenguruka ibihugu byinshi ibyo ndabizi. Yego. Burayi bwo yarabuzengurutse, Norvege yagiye yakoreye. Yes. Ikindi nuko buriya muri za mbaraga ugomba kongeraho ko amaze gufungurwa yaje kuhabwa kaminuza yo muri Amerika ikomeye yamuhaye doctora honoris causa. Byongera kuri wa mudari wa Bush. Urumva? Donc imbaraga zigenda ziyongera ari iz'Amerika imushyiramo imwubakamo n'ibihugu, niba ibihugu uburyo bimwakira. Norvege yaramwakiriye, Ububiligi buramwakiriye, bumuhasare bigira gute, uko kuntu agenda azenguruka ibihugu nabwo niko bagenda yagura. Bivuze ngo ariko nibaza ko byose byagombye kurangirana na ya option ya mbere nakubwiye, kandi niyo iri smart. Urumva gose iya nayikora na mbere hose. Niyo isa nawe iri smart, niyo yamworohera. Ibindi byo ntago yapfa gukoramo pe, ntago yapfa gukoramo kwiyorganiza. Byamugora cyane, kandi biye byagaragaye ntiba ari kisha isuka we noneho aranabidekarara. Nukuvuga ngo ashobora kuba ari kugendwa runono ku buryo mu ikipe muri abo bantu 100 bari mu nama, niba harimo 15 baragenda biyongera ku buryo yakwirotse uruva ari mu watsi bamwe bamufenta bamubwira nyine hariya se byabonekije kuva kumva ngo aravuga gutya, aravuga leta gutya, aravuga leta gutya, ariko hari n'ubyivugisha ari kuri gahunda cyane. Kandi Rusesabagina nkurikije Maître Docteur muri Mirikorine background yego nyine ayo matsinda yose ashobora kuba arimo abo mu biturika nabizi ibintu by'ubutasi. Ariko byamufata igihe kuko we uri aratete nta background yabyo afite, sibyo? Ibaze rero abari abo bifatagije bamwe muri bo bafite iyo background bapanduye ntiyabimenya, ntabwo yamenya ko bapanduye cyane rwose. surumva gose wari ukomeje kuri Sena gatoya, ndavuga nti ndakubaza ugira icyo uvuga kuri Sena nshyashya wenda gitoya kugira ngo tugire naho duhinira, kuko ibyinshi wabivuze kuri Rusesabagina, byinshi bijyanye n'ikaye n'izi nama ari kugenda akora, by'umwihariko yakoreye mu Bubiligi. Ariko ni nkaho ariyo yamenyekaye, yagize imbaraga nyinshi n'abantu n'ubwitabire wumva ko ariyo yabaye nini kurusha izindi zose twagiye twumva. Ariko nagira ngo ugire icyo uvuga kuri Sena. Sena ivugaho iki ko ikigaragara cyo nuko hejuru ya 80% abasenateri bagarutse. Yego umushyashya urimo n'uri numvise witwa Kitatire na Teresiforo wavuye muri kaminuza za leta. Uburengerazuba batoye abari basanzwe muri Sena bose, uburasirazuba bose bari basanzwe muri Sena, umujyi wa Kigali yari asanzwe muri Sena, amajyaruguru umushya ni Rugira Amande kubanza ubwo ari no wigeze no kuba ambasaderi wahoze ari na ambasaderi mu Bubiligi. Uwo niwe mushya. Hanyuma undi mushya nabonye muri bane perezida yashyizeho umushya ni nuriya ufite izina rimeze nk'irya Gahamanyi, uriya mudamu ufite mbaye ngira ngo rya zina ni ryo muri West Africa nka Senegal cyangwa za Mali. Yego na Usta Kayitesi. Ni byiza ko bahise mu mwanya kuko ukuntu yavuye muri RGB n'inkubiri y'insengero. Yego ubwo sundi ndindera abandi bose n'abasanzwe bari basanzwe vuga twumve. Ubwo ndahera inyuma mere kuri senateri Uwizeyimana Evode arasanzwemo, Uwimbabazi Penina uwo n'uwagiyemo ahagarariye kaminuza zigenga, Uwera Pelagie ashobora kuba asanzwemo ntago muzi, Muhire Adri asanzwemo, Twahirwa Andre ashobora kuba asanzwemo ntago nzi ko ashobora kuba ari uwo muri West ariko ntago yaje muri ntuza, ntago ari mu batowe.
Rugira Amande yego uwo yavuye mu majyaruguru niyo nari maze kuvuga. Nyirasafari Esperance wavuye mu mujyi wa Kigali yasanzwemo vice president. Habimana Sorina asanzwemo. Oya ntabwo asanzwemo, we yari state minister muri ministre, ahubwo yigeze kuba ministre muri presidence, aza kuvaho agenda ajya hanze ya cabinet nk'imyaka ingahe, bamugarura ajyamije prof, avamije prof ajya ministre, avuye ministre aza. So nyina wa Mwiza Letitia asanzwemo mu majyaruguru. Sengiyumva Fulgence asanzwemo, yatorewe muri East. Niyo Mugabo Spirien asanzwemo, yagiyemo yari yaragiyemo ahagarariye kaminuza Jokruwa, none yatowe aturutse, yatorewe muri West mu burengerazuba. Ngarambe Teresfor uwo niwe uhagarariye kaminuza za leta, niwe watowe. Mureshya Nkwano Mariro asanzwemo, uwo nguwo urabizi. Murangwa Ndangiza asanzwemo. Mukakarangwa Clotilda ntago muzi. Birashobora kuba arishanzwemo cyangwa Kabaramba Rivera bisanzwe. Mukabarisa Dona wari umukuru w'inteko ishinga amategeko abadepite. Mugisha Alex ni wa wundi wa Green Party asanzwemo. Kanziza Epiphanie uwo nawe asanzwemo, yashyizweho na Perezida wa Repubulika muri babandi baturuka mu byiciro byihariye. Yego. Karinda François Xavier ko ni perezida wa Sena. Yego. Yagiyeho ejo bundi ari mu bashyizweho n'umukuru w'igihugu, ejo bundi muri bane n'umukuru w'igihugu yashyizeho. Karinda niwe mugabo urimo ko agiyeho bane bashyizweho ejo bundi. Ni Karinda na nyira Sorina nyira Habimana, Usta Kayitesi n'uwo Gahamanyi Mbaye Bibiane. Okay. Ubwo ni Usta Kayitesi. Havuga Imana Emmanuel asanzwemo, yavuye West. Yego. Gahamanyi uwo niwe mushya. Bibiane Mbaye. Yes. Dusingize Mungu Jean Pierre asanzwemo. Kitatire uwo ni mushya. Ndetse na Bideri John uwo nawe asanzwemo. Urumva ni nkaho ubusa abashya ntago barenze batanu uko ntekereza. Yego. Abenshi basanzwemo. Urumva ni ikipe isanzwe, ariko ubundi reka no kuba basanzwemo, ubundi se na mbere bamaraga imyaka 8 itavugururwa. Impamvu rero benshi bagarutse ni uko ubu yabaye 5. Ubwo ni ukuvuga ngo bagiye gukora 10. Ubwo nyuma y'10 n'ibivugururwa cyangwa ibaye itavugururwa bazaba bakoze 10 mu gihe mbere bakoraga 8 mu fururizo. Niyo difference ni imyaka 2 urebye. Niyo mpamvu urumva nyine benshi bagarutsemo kugira batitwa ko bakoze 5 gusa. 5 abongerewe manda bagiye gukora bazakora 10. Urumva ko bitandukanye na ntuzana ako kanuni difference y'imyaka. Ubwo ndikwaza kugaruka kwabo kandi ubundi akenshi bihinduka. Oya mbere bamaraga 8, itegeko rirahinduka rero bajya kuri 5. Ubwo rero kubera ko ari 5 umuntu ukoze 2 manda 2 ni imyaka 10. Yego. Mu gihe imbere kuri rya tegeko rya mbere yabaga koze 8. Difference y'imyaka 2 ntago ari ikintu gitangaje. Ntuzi ko n'abadepite bamaze 7 bamaze 6 barangizaga 5 se. Ibyo ni ibisanzwe. Ahubwo ubwo igisigaye ni ukumenya buriya na komite ntago umuntu kwitekereza ntago biri kure. Komite zayo barasena. Yego. Nabyo ni yabiri hafi n'ubundi ijya kumera nk'iyari ihari. Ya nibyo ngibyo rero ntabwo ari byinshi cyane twavugaho, gusa n'ubundi style ndabona bwiganze bw'abagore n'ubundi style ngombwa cyane urimo fresh. Ndabona ibishya tuzabibona muri mandita nubwo tuzabonamo abashyashya. Abo ngabo bamwe wenda harimo abagiye muri pension cyangwa se ntabwo nibuka itegeko uko riteganya niba wenda ari imyaka 5 ivugururwa rimwe cyangwa se ari nk'abadepite. Mu badepite ushobora no gukora manda 10 buriya. Ho ntago ariko muri Sena mbere byari imyaka 8 itavugururwa. Yego. Ubwo rero ushobora gusanga noneho barashyizeho 5 ivugururwa rimwe bagakora 10 noneho tukazabona abashyashya muri 2029. Yego. So reka aho ngaho naho duhinira ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ahubwo wenda twibutsa abantu bakeneye cyangwa se bifuza kuba bakwiga imodoka byoroshye,
bakeneye permis provisoire permis definitif banyarukiye kwa mwarimu Clement. Mwarimu Clement aragufasha rwose, ushobora kumuhamagara akakubwira uko bigenda, ariko provisoire yo ni iminsi 3 n'irindwi ubuyibonye. Definitif ibindi mwavugana, nekereza ko muba mwagiye muri deal. Muhamagare kuri 0782 48 37 22. So nibyo ngibyo ndumva Karegeya wakoze cyane. Asante sana.